ndagira kutubagezaho update yihutirwa amakuru nuko ngo iyo iyo tubwiye abakunzi bamagashi wena nabikaze bumvireho turaza urumva tukababwira ngo rere iyi nkuru iracyari breaking news kuko nibi ntambara ya iyi ntambara yabaye ahantu sibyo intambara yabaye nuko uvuga ngo hari icyo bita amo and casualty report no kuri kwimana sibyo report ya risasi na majeruhi ubwo ngo gushyiramo nabapfuye iyo raporo rero igomba gutangwa y'urugamba rurangiye rero iyo raporo hari ukuntu raporo igenda ikura bitewe n'ibiba byabaye muri urwo rugamba so rero tumaze iminsi tubabwira kuva ku cyumweru hari intambara yahuzaga M23 ndetse na koalisiyo ya FRDC ubwo twagiye tubavuga amazina nabo bafatanyije bose iyo koalisiyo ya FRDC rero yari yowe na koloneli witwa Pascal nde yitwa Pascal Pascal Cyamboko. Pascal Cyamboko rero ejo abakunzi ba Magashi TV twabagejejeho uburyo FRDC yahagaze ku musozi hanyuma ikabombarida mu baturage. Izo audio zirahari abakurikiye Magashi baraza kuzumva ubwo ngubwo nabari kuri Kaze TV baraza kuzikurikira. Hanyuma rero ubu ngubu inkuru nakiriye nonaha nuko wari uyoboye icyo gitero cyarimbuye abaturage. Nuko uvuga ngo FRDC koalisiyo ya FRDC babuze inzira ibakura nuko ngo bo bashakaga nuko ngo kicanga. Kicanga uribuka M23 cyagi ejo mu aho iherukira kuhafata abahafatiye ta major FRDC yari akuye ta major igoma yizana kicanga bayizana kicanga yandi magambo iyo ufite kicanga ubusa nkaho ufite eneo nyinshi zabe za rucuro ni za masisi ubusa rawundi nziza eneo zo ubusa nkaho uzifite zose hanyuma rero kicanga na hantu ingenzi cyane kuri FRDC kicanga rero bashatse kwa divasinga kicanga baciye mushaki na za kirorerwe na za petit masisi no gukomeza bakagira kicanga ba divasinze barakubitwa barapfa induru ziravuga biranga noneho rero biga undi mugambi harakantu k'akarongozi gutyo bacamo baragenda bajya guhera hehe aho bita imweso rero guhera imweso byarashobokaga ko byarashobokaga kuva imweso ujye kicanga ni hafi cyane kuko kuva igoma kujya kicanga ni birometero birenga ijana ariko kuva mweso ujya kicanga urumva kuva mweso ujya kicanga ho ni birometero bitarenze gira ngo ni birindwi urumva rero hari bumvaga ko bari buhere hafi aho baziye rero baciye ahantu babonye ahantu bita ku muhongozi abadukurikiye barahumva ni ukuvuga ngo basaga nkaho baciyemo kabiri connection ya kicanga na mweso ni ukuvuga ngo baciyemo kabiri M23 kwa gucamo kabiri M23 nuko uvuga ngo babaye nk'abakora katofu ntago M23 yari kubona umusaza uturutse he kicanga mu gihe abari mweso bari kuba basumbirijwe ariko M23 muri bwa buhanga bwayo yaramanutse irabasanganira abantu babesha ko barwaniye ntuze mweso nuko bavuga igice cya mweso ariko ntago koalisiyo ya FRDC ntago bigeze bagera mweso bakubitiwe kanyangohe M23 irabamanura ibakubitira ahantu bita ku mudugudu kuri iramanuka hafi kuri pezira kuri pezira nani kuri pezira ku nganda neza z'icyacyo urumva kandi aho ngaho urumva yamaze kubambutsa umugezi ibakura muri masisi ibambutsa hehe ubwo ni nko barimo barwanira urucuro yego ubu rero uyu mwanya nk'abantu barimo baza harahari muranye ruri buririmba nahita numva ndimo ndasoma bibiliya n'ubwo misozi tutarakandagiraho yego noneho rero y'abantu baje uyu munsi bakavuga ngo FRDC ngo yakubise M23 ese ubwo ruwa gukubisa akakwirukankana imisozi n'indoba wakubiswe muri kwa kumi ya rero bageze hakurya bazi ko M23 isigaye hahandi kumbe nabo badabonye umusozi basubira haruguru bajya kubitegera ku musozi barangije bo babombarida mu baturage abari bayoboye ibyo bitero rero ubu tuzanye inkuru y'incamugongo kuri abo banzi yuko uwari uyoboye ibitero ku rwego rwa FDR amaze gupfa yarasize ubuzima afude uwari uyoboye ibitero ku rwego rwa FRDC nawe yasize ubuzima ari koloneli koloneli Pascal Cyamboko ntago yarayoboye ibitero gusa wumva ngo niwe wari ushinzwe iyo komandoma yose yari koordinator yari optio w'intambara ahuza atirari na efanture uri kumva uwo muntu noneho mu yandi magambo ni nawe wari
Air Liaison Office kubako ibitero by'indege niwe wabikomandingaga rero uyu muntu kwakundi iyo urugamba rurangiye habaho gucekinga area ushaka za casualties ushaka mureba za mahitaho zagweho zaguye nimugoroba ntago byari byatangajwe kuko yabonetse mu rukerera aho babateye mu biri aho babakubitiye none handi bare babageje ubwo ngo bagiye kuba kubita batangire batorongere mu mashyamba nubundi abeshi barinjira muri Warikare abeshi barinjira baraca ikobo abandi bace za ntuzo za pinga biyinjire muri Warikare kuko nta nzira bagifite ibagarura ibazana za sake ntayo babona kugeza muri rucoro bakomeza za ntu ntayihari M23 noneho indi update mukanya mu masaha 3 n'igice amakuru angezeho umuhanda wa Sake Minova Goma urafunze Sake Minova Goma urafunze nyuma yuko M23 ihakubitiye abarundi babonye isomo yewe turibaza bwana Jean-Marie Janvier aba barundi barimo barapfa kandi mu gihe president w'u Burundi niwe warukuriye East Africa ari ukwe guhuza aba bakongomani M23 ni bamwe nuko babafata ngo nubwo kuba batutsi ariko rero banarebye sinabatutsi gusa none se aba bashiba hano kunuze barivanga vanga urarebe ugasanga hakorwa iki uyu munsi wa none kujya mu intambara ya M23 irangire na leta ya Kongo bwana Claude reka dusoze iyo nta muntu ujye ucamo kabiri ntuze update tugomba kubanza kuvuga amazina y'abahaguye ndakubwiza urumva wese ujya mu kiganiro kandi tugomba kubanza kubwira abantu amazina y'abahaguye uyu mwanya haguye abayobozi bakuru b'abarundi umwe uri ku rwego rwa majoro undi uri ku rwego rwa kapiteni hahiriye imodoka eshatu zarangiye hari n'abariyetonana basuriye bashwanyaguje urumva kuba FARDC ubwayo yiyemerera ko haguye abo basirikare nyuma y'abo bayobozi barimo baravuga abasirikare barenga 18 ariko kwa makuru yaduye wumvise ngo hapfuye 18 yaduye abyiyemerera bivuze ngo hari 100 ni kampani yari yabonye n'uwo mugabo bari bavuye Sake berekeza Minova Minova niho hari headquarter z'abarundi baje gutabara Gisekedi ubwo rero uwo muhanda urumva wabaye kato Isake hari habereye mukutano haba mukutano niho bagomba gutegurira urugamba nimugoroba ngo kugumya kuzibiye ayo mutensiri ko ngo idakura amasake kuko Sake nundi bari kwaga sanga amaje gusigara mu kabiri mu ngo Sake iforomye nka kabinika uni nka kabinika kabinika ukuntu ibimeze ifite akantu kagakondo gusa kamwe gaturuka mu amazi ariyo nzira ibazana hehe ibazana goma ibazana goma rero aho hantu bakubitiwe ariho majoro niragiye ntuza niragiye yaguye Landry na nuri yawundi kapiteni yitwa reka nze muguhe uyu kapiteni yitwa uyu kapiteni yitwa Ndizihiwe Pascal nabandi barundi b'abasirikare barenga 18 bahasize agatwe n'imodoka eshatu zatwitswe z'amajipe rero urumva icyo kintu kibaye hariya ni nacyo cyatumye umuhanda wa Sake Goma Minova utakira inyabagendwa kakanya ubu ni ukuvuga ngo nibyo twavugaga na bwa bwato bari bafite hano mu Kivu twavugaga nimbura umuhanda wa Minova ubaye cut off ni ukuvuga ngo inzira isigaye ni y'amazi kandi amazi nayo ari munsi mu kiyaga cya Kivu gifite umusozi wa muremure hejuru muremure karuba hejuru ni ukuvuga ngo amazi naho si nyabagendwa ijana ku ijana uri kumva ikibazo aho kiherereye inzira ya mweso bashakagamo akayira biranze rero ubucuru byaranze ubu nibwo bibaye gato kandi rero bibiliya nkuko ivuga ngo nkuko imisozi igose Yerusalemu niko uwiteka agose abantu rero uko niko M23 igose FARDC Sake ni nako igose FARDC hehe igoma mu mujyi amayira yose yafunzwe ni ukuvuga ngo yafunzwe aho hantu rero ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo ahantu bateganyaga withdraw naho harafunze ari byo nigeze kubwira abakunzi b'amagaje tv nkabagana impamvu batarimo gufata Sake M23 baragira ngo bazabone withdraw kuko niba ugiye kubita aduye ugomba kumusigira inzira
azacamo akora withdraw none kwagutira no gupanga ibitero byo kubamara birangiye nta kakayira ngafunze ubu rero gisigaye nuko bagomba kuzamura amaboko ibintu ni bibiri bagomba kwishora mu kiyaga cya Kivu cyangwa bakazamura amaboko bagana mu Rwanda imbunda bazirameka Rubavu tubashyira mu nkambi n'imbunda tuzisubizayo abarundi batahi wabo abarundi batahi wabo abakongomani batahi wabo M23 urumva rero nukuvuga ngo reka dore scenarios inama yarangiye noneho bajya uburyo bwo gukora za attack ndakubwiza ukuri iriya rero yari advance party advance party rero aho nkwereka ku inkuru mbarirane to cyakundwa abantu baba batubije inkuru ni ukuvuga ngo M23 bagiye kuri wa muhanda aho batabareba bagira gute bakora icyo bita extended line formation iri extended line formation ni ukuvuga ngo baba barundi baje binjira ahantu hagati muri ambush yego nukuvuga ngo buri mwana nuko ngo bari bazibaze nuko ngo randi kuruze eshatu zonyine uzibaze ubundi buri randi kuruze ijya abantu 12 sibyo wumve kuntu warangiye bataratu urumva hanyuma imbere muntu imbere batatu batatu ubwo tugiye kubabara n'imibare irahigura reka nkubwire imibare yari hari ubwo ngubwo misa numva imibare yari hari babiri bicaranye batatu imbere muri kabine inyuma shyiraho 12 inyuma 12 ubwo ni 15 kuba gatatu ni 45 45 ndashaka kukwibutsa ko ziri yarandi kuruza pick up zose zari ziriho zatwero zigeze zifite 12 cyangwa se 11 cyase gatimba ubwo muri wa 15 kuri yarandi kuruza turongeraho ntuza gatimba umwe de commander umwe wa 12 twita twongera kuri 45 twongeraho abasirikare batatu n'abasirikare 48 muri abasirikare 48 nta numwe wahavuye kuko ni ukuvuga ngo buri kompora buri kompora na pick up imwe buri kompora na pick up imwe kandi no kwanga kompora rya RPG iyo uri kubise pick up ni igishirira noneho ikindi kandi ni nko gufata umwana abana bari muri waya hariya muri ambushe ni kwanga ngo nubundi sigino ni kwanga ngo ikompora ribastinze abafite machine gun bapepeta cyane zahere mugi bapepeta nukuba ngo biteye hejuru abatafashwe na ziriya fragment ako ntanubwo na ziriya fragment nta kuntu zabasiga imodoka bayirasha bayirimo aho ngaho kuko ni imodoka ubwo yita ibyara fragment kuko imodoka zifite ibyuma bya byuma rero bya byuma iyi kompora ribikubise nabyo bihinduka fragment bigahita birangiza nukuvuga ngo rero direct n'imbunda zisanzwe dushobora kuba nta n'imbunda yakoze ikompora rimwe ku modoka y'ibyuma ibyuma byabyaye fragment hariya ibirahure by'imodoka bibyara fragment ubwo nawe urabyumva hariya zirakora bari itegeko ko zikora kubera yuko byanze bikunze nawe rebe baba bagomba no guceka igahere reba bakora ikompora bagukora ikompora rya RP ukuntu uwe gukomeza ni utafashwe na fragment umeze nk'umusazi ntago wumva ahantu rero abapepeta muri cyagiye bose bacanwe ikiyo nta uri kureba undi noneho dore ko byaye saa 3 n'iminota za nijoro ibintu bya bera ngo ninduru gusa muri ibyo bera murimo murabyumva ni ukuvuga ngo inama yabaye ni za deployment barimo bagaba no kugira ngo bagabane ubuyobozi uburyo za komandoma zizuzuzanya kuko hariya tubibutse ko hari imitwe itandukanye harimo SADC abarundi FRDC FDLR mayimayi nyatura ya gutumba byose buri gikundi kigomba kugira komandoma buri gikundi gifite ahantu kigomba kuzaca cya devasi yego harya iyo migambi yawe harya makanika bari mu ari za muvira makanika ari mu majyepfo ariko nawe numwe na MV turuka cyane nawe barimo barapanga kumutera ahubwo uyu munsi burandaza kubikurikirana makanika ndabonye na sengu witeka zamuba hafi reka dushimire abakunzi ba Magashi TV ni Kaze TV aho muduherereye aho muherereye mudukurikiye ku isi yose turabakunda cyane twabagezaga update ibindi bigano bijyanye n'ibi muri rusange birambuye muzajya mugenda mubibona ariko icyitonderwa nuko kamandazi niba bapfuye bari bayoboye biriya bikundi aho muri mo mwiti mweso aho mwiti mweso nagwa ari mweso nta nubwo basunutse amazuri mweso niba hari mayiti ziri hariya ibintu M23 ibintu byakomeye Magashi
abantu barumva turimo turabona niho bagiye guhera birukanka niba batazamuye amoko ngo bagende M23 wataweka mikono juu nabo rero bavuze bati ahago ntago tuzokomeza kubona abaturage bakomeje gupfa abaturage binzira karengana urumva rero barimo barabigizayo kugira ngo bagire inte basiga intera hagati yabo n'abaturage ibyo bintu M23 yabigezeho abarimo babeshya rero ngo ibyo nibyo bigarasha n'intera hamwe reka tubashimire rero magashi dusoza reka duhere kwa jana aba barundi bakomeze bajye muri Kongo bapfireyo cyangwa leta y'u Burundi ifata icyemezo ibavane kuvuga barundi gusa ariko tutavuga na Sadege birimo biravuga ko hafashwe mateka noneho abanyamerika abacanshuro b'abanyamerika bagerageje kubitwerera M23 baravuga ngo bafatiyemo ngo bafashe abacanshuro b'abanyamerika babiri wa M23 hanyuma nyuma biza kugaragara ko FARDC niyo ifite igikundi cy'abacanshuro kandi na perezida wabo yarabidekaraye hazarane yego noneho ikindi nanone baje kureba basanga abacanshuro bafata se niba batubaza tuzabakura he urumva mu gihe M23 yo ishobora kuberekana yego niyo mpamvu batangiye guhindura iki imvugo bityo warumbajije ngo barundi ngo nibiki uzi umugani aba barundi bakomeza bapfire muri Kongo uzi umwandiko aba South Africa abo basade ubundi babwana korode uzi umwandiko wisega yaguye mu nzigo inzigo urayizi ni irange bateraga mu nzu mu Rwanda kera isega rero yaguye muri iryo range ivamo yazanye amabara yaba yigize ibara ry'umukara n'iry'umweru igeze mu yandi masega batishawe kusagura icyo udasa nkatwe irabwira iti rero buriya jyewe baranyuhije ngo nzi kuba umwami hano niwe tudasa njyewe ndi umwami uwo nguwo rero ni neva bari bageze umwami wo kuyobora East African Community noneho rero ngo isega byageze mu mugoroba ngo ziraterana ziramoka zirahuma kwa kundi ziboroga bagiye kumva mva nayo indi yigize umwami nayo iraboroza iranze igaragaye nk'isega ibiritamburishije ziyikuraho gutyo rero bizakemurwa nuko isega yigize umwami muri ariya masega yandi itamburika kandi byatangiye batangiye kumenya gahunda kuko nabagiye pushinga Tshisekedi ngo ukomere imishyikirano ngo wigira gute ngo wigira gute ariko uyu munsi Sadeke iri kubaka Tshisekedi ati dore reba ku butaka turi gukubitwa mu kirere byanze dore bari kuzihanura saba imishyikirano noneho kabisa rero ikigiye kuba ni ukuvuga ngo baremera imishyikirano nibatabyemera bariya bose barabavaho nibamara kubavaho Tshisekedi na Neva basigare bonyine nibasigare bonyine rero kandi Neva nawe iwe batangiye kumunuganuga barimo barakumureba uko arimo kubamara abibyina hejuru ngo nibareke imwe urwagwa yahinze urutoki uri kumva nibamara kumwamagana hariya na Tshisekedi hariya kuzi ko atamerewe neza byanze bikunze ni uburyo bubiri ni ugusaba imishyikirano cyangwa se zasaramwe zigakomeza zikabakubita kugeza igihe zibageza kure batazabasha kurasa mu baturage babo nimba ari muri Fleuve Zaire nimba ari hehe nimba simbaza aho bazabageza hanyuma bwana magashi dusoza wowe iki cyerekezo urakibona ute abarundi barimo baragwa muri Kongo bapfa basize abagore basize abana kandi mu by'ukuri usanga ntabwo ari byiza nabandi nababo muri Sadeki nabo ni abantu barasize abagore barasize abana babo baje gushaka icyitwa amahoro ariko icyitwaga amahoro uyu munsi wa none byabaye ibibazo bwana magashi urabona ibintu biri bukemuka bite intare za sarangwe zirakomeza ikinsha zicare mu ntebe ya presidansi kongera acikamo kabiri bibi bihugu bibiri nka Sudani y'amajyepfo n'iyaruguru biragenda bite jambo ry'imana ryarambwenge imigambi y'abagome n'ababisha ntago izagera gute ntizahama rero urumva nawe urumva iyo migambi nta kintu yo kugeza ku baturage uretse kubacamo ibice kubica uruhongohongo rero igihe kirageze kugira ngo iyo ngoma y'umwanzi Sekibi ihanguke kuyihangura rero abene isanzure bagiye kuyihangamura kuyihangamura rero byanga bikunda kugira ngo uyu mutekano uzabe usugire usagambe utagize inkomyi nuko koko aba bagome bagomba kugira gute kubambutsa Fleuve Congo nk'uko Haerise yitwa hanyuma bagasekiwe ringa ki
eneo zabo bakarinda abaturage bagacyura imunzu ziri mu Rwanda bagacyura ziri muri Tanzania bakagenda bakubaka bakagenda bakubakana igihugu cyabo za Uganda muri kibanza abanyekongo batarumva iyo filozofi baracyakubitwa baracyahangayitse ariko bamaze kumenya ukuri ukuri kwa araba batuye kandi ibi ntago bizagira gute ntago bizahagararaho byanga bikunda izintare za sarambwe zifite amasezerano yo kuba mu gihugu cy'isezerano cyabo cyagakondo cyakavukire yabo ntago baremewe kubasazira mu mahanga no kugwa mu mahanga ahubwo Imana ikunda abantu bose bafite igihugu nta n'umuntu uzajya mu ijuru atavuye mu gihugu niba bira bakumvira bazari byiza byo mu gihugu niba murakoze murakoze cyane abakunzi TV turabakurikiranye mudukurikirane kuri Magashi TV mudukurikirane ku Ikaze TV Rwanda urandika ijambo Ikaze TV hanyuma ukore subscribe kana w'umukara hahinduka akazogera uraba wiyandikishije ubona notification zacu za Ikaze TV Rwanda ibyo ukorera ku Ikaze TV bikore kuri Magashi TV hanyuma dukomeze kubona makuru umunsi kundi ijoro namanywa kandi ntago tuzabatenguha abo tudatera Yesu yaravuze ngo abo badateranye barasandaza abadutuka ibitutsi tubona ni ibigarashi utari ikigarashi yakaba akunda igihugu cy'u Rwanda akunda ko abakongomani batera imbere bagira umutekano bose hamwe mu veritori gatura mu gihugu cyabo mu mata n'ubuki ntibazongeye kwitwa abanyamahanga abarundi bakava muri Kongo amahoro bagasubira iwabo intambara igahagarara mwese turabashimiye ciao ciao amen na Kongo reka tubaze kwa Ruziramuhwe Ruziramuhwe umurwa ni muramuri turakwakiriye muri iki kiganiro Nakindi jyewe kizana hano ni ibiturika kuko abantu bakomeje kuyobya abandi bakomeje kuba benshi bakomeje kuba benshi yego yego rera hano hitwa za Janvier avuye yo Janvier meze bite hariya hantu rero ni mu bice bya Mweso Mweso yego mu bice bya Mweso niho hakomeje kuba ibintu byinshi cyane bitandukanye ndetse bimwe namwe bigateza urujijo Mukanya twavugaga ku rupfu twigeze kuvuga ku rupfu rw'abantu bishwe na leta ya Kongo ingabo za Kongo barasa mu baturage bica impinja bica abakecuru bica abana imirambo imajije kuboneka ubu yarimaze kuba 19 imirambo 19 yego ariko none inkuru yihutirwa nyirizina nuko uwabikoze rwari yabandi rutamwibagiwe nuko ngo uwishe abaturage Uwatanze komandoma yo kubanagama ibisasu. Uwo nguwo nawe somerere izina rye. Uwo nawe kinyandonyi yahaguye. Uyu rero yitwa ni Koloneli Pascal Cyamboko. Numundi numukongomani. Ashobora kuba ari uwo numukongomani. Umukongomani wo muri FRD. Numukongomani. Koloneli Pascal Cyamboko rero niwe waruhagarariye warufite iriya tirari yose. Niwe ufite atirari Niwe watangaga niwe warushinge komandoma ya ziriya ngabo za koalisiyo ya FRDC ubwo harimo aba Wagner harimo aba abashadeke abarundi FDLR abo bisabaza abazarendo ego aha mayimayi nyatura za mayimayi zose bazinge muri bazarendo bwana Pascal ku munsi wejo twagiye kumva twumva ngo hari abasirikare 10 nabangahe babarundi 19 niba atari 20 harimo umumajoro harimo umukapiteni nabandi basirikare 18 babarundi bahasize ubuzima uyu munsi wa none iyubona leta y'u Burundi ikomeza kohereza abana b'u Burundi bakagwa muri Kongo kandi ari inzira karengane urabivuga iki leta y'u Burundi inzira karengane nabo bana b'abarundi bari kugwamo yego ariko nabwo igice kimwe yego ariko leta y'u Burundi iracyari muri wa mugambi igice kimwe hari impamvu ngiye kwisobanura igisobanura kwa magambo kamera kuri leta ubwayo leta ubwayo iri muri wa mugambi wayo wa gukora genocide bagerageje genocide Burundi byo vuga n'ukuri cyane ndaguhingero yego abayoboye u Burundi kino gihe bagerageje genocide kwanza mu Rwanda yego barayikoze barikoze ku gikongoro barayikora muri gisumu kare ka gisagara no muri commune Ntongwe mu Karama barayikora yego meme nuri yasa no mu mutara za usibye ko za rukomo ntazi no muri rukomo hari hari inkambi y'abarundi nuri ya president Evariste Ndayishimiye ubwe zaririma igashora ubwe yari yibereye kuri tere utagira ngo genocide yakozwe adahari wenda ngo ni bagenze bayikoze yego hamwe bageze i Burundi wumvisha abaturage yishe ndayishimiye Evariste buriya yabaye rega yabaye ku gikongoro muri za ntuza muri za Nyamagabe muri Nyamagabe muri nkambi yo ku kigeme cyane yarahabaye rwose ntabwo nari mbizi hanyuma uri bageze
bakiri mu ishyamba wibuka abanyeshuri bishe 20 bangahe muri bisi bazitwika yego iyo ni genocide bakoraga yego wibuka abasirikare bagiye ba Burundi bafashe bahoze muri FARDB bagiye bicwa banyuruzwa urusorongo urusorongo iyo ni genocide yego bagerageje gutatanya abo mu bwoko bw'abatutsi mu Burundi ibyo bintu ngira ngo nta utabize na utabize rero niwe wa mugambi bashatse gukomeza bajya kugukomereza muri Kongo aho bigishoboka aho bafite president umeze kimwe nabo ushaka kugira ubwoko bumwe hanagura nuko wari rwo cyabamwongi cyabasumbije nuko watareba atashaka ngo kwica abatutsi gusa n'abanyarwanda bose akabikora bwana Janvier leta y'u Burundi ifite amasezerano abategetsi b'u Burundi abarundi bose bafite amasezerano bakomora iyarusha muri Tanzania abatutsi 50% abahutu 50% umwe yari chef d'état major ari umuhutu uwungirije ushinzwe ingabo zirwanira ku butaka abari umututsi uyu munsi wa none urahera kuki ubyita kare genocide w'urundi bukora ndashaka kukwereka urugero hera kuri major gashyira hamwe waguye muri Kongo uri mu major yari mu buhe bwoko yari mu bwoko bw'abatutsi uyu nguyu waguye muri Kongo uwaguye yo mbere gashyira hamwe gashyira hamwe waguye yo mbere nukuvuga ngo bafite uburyo bwo kugenda barobanura babandi uwo batabashije gushyira ku rugamba ngo agw'imbere uwo bahita mushakira ibyaha mu rwego rwo kugira ngo bikize abashobora kubakoma mu nkokora mu mugambi wabo bari mu buyobozi ariyo mpamvu wumva buri munsi mpimba haba hagiye hafungiwe umuyobozi hehe na hehe hatumijwe umuyobozi bashakiwe ibyaha umunsi ku munsi General Marshal Bunyoni si umuhutu so mu bwoko bw'abahutu ntafunze none se Bunyoni bari gukomeza kumureka hanze kandi babona abateye icyugaze rega ntago abahutu bose bari Burundi bafite gahunda yo kwica abatutsi uwo bita Niyombare General Niyombare wateye ku deta 2015 igapfuba birirwa bashakisha banafunga imipaka bavuga ko ashobora kuba ari mu Rwanda ntabwo ari mu bwoko bw'abahutu none se reka nguhe urugero ntabuze se mu Rwanda bambaye imidari y'umurinzi w'igihango b'abahutu nukuvuga ngo abahutu badafitanyije umugambi nabo bashaka gutsemba abo ngabo nibo bagenda bagiye bigarangira ayo nabyo niyo mbare yarwanyije niyo mbare yabonaga atabishobora kubyihanganira agerageza gukora kudeta rero ntago leta yose ifite umugambi mubi ntago muba yirimo haburamo umuntu ni kwa kundi imana yavuze ngo harabo nasigarije harabo imana yasigarije batapfukamiye nde batapfukamiye bayari ni Eliya ni nkuko genocide ijya gutangira mu Rwanda genocide yakorewe abatutsi ni nkuko bahereye kuri agata yego wirengeye imana ntiyari umuhutu ntiyari mwene wawe ariko ntago yemeraga ibyo leta igiye gukora ko yabonaga umugambi wa genocide niba tuvuse neza bwana Joseph tukugaruka rero ubwo ngubwo rero kugira ibintu byo muri Kongo bihuze n'u Burundi ndabivugira icyarimwe yego ubu tuvugana ubugiye ubu ngiye kuvuga update kandi kiganiro ndabankirangije oya nibukirangije buretse tugume kwa Janvier oya reka mvuga update kirangire rwose oya nuvuga update rero tukagira ko Janvier hari yarakivuga nacho we banza uvuge ho bisoze oya genda ita mvuga apudeti niyo yanzanya hano Janvier uyu munsi wa none leta y'u Burundi CNDD irongowe na CNDD FDD bavuye ku bwoko bwitwa ubu nuvuga ngo ubu usubiramo ngo ubu ubu rero ba na abahutu ni bamwe bo mu bahutu muri mirongo kuva 65 70 ku gihe cya Misheri Micombero habonetsemo bamwe mu bwoko bw'abahutu baravuga bati Micombero ni umututsi abandi bati ni ikibyarwa se na nyina ntabwo bahuje ubwoko ibi ni biki ariko bamwe bemeza ko Misheri Micombero perezida w'icyo gihe yari umututsi noneho abahutu bahita bibyuramo ikintu cyitwa ubu bashinga umugambwe cyangwa ishyaka ryitwa ubu bafata n'amakomine ageze kuri atatu yitwa Nyanzarake Mabanda hari n'indi komine nibagiye twarayivuze jo wundi na Bwana Joseph nyuma yaho rero sasa bagenda bazamuka kugeza muri gihe cya Pierre Buyoya barazamuka baza kuvamo icyo bita Paripe Hutu iyoborwa n'uwitwa Gahutu Remi wayumvise amateka noneho Paripe Hutu niyo yaje kuvukamo Frodebu yatsinze amatora muri 1993 uwitwa Ndadaye Melchior aribwo yatsindaga amatora 93 bagahita bamugandagura arongoye amezi atatu yonyine gusa nyuma yaho rero haje kujya witwa François Ngeze François ayobora
ngeze ayobora iminsi 3 abagira ngo uki iminsi 3 aba president iminsi 3 yego so president iminsi 3 ayi twa president kwara kurumva yayoboye yagiye kuri televiziyo yagiye yararahiye yararahiye muri iyo iminsi 3 bigenda bizamuka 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 rero none offrodebu bambwemo muri frodebu barabahutu baravuga bati tugwe kugishyamba turabona ubwoko bw'abatutsi mu Burundi iporona iratuganjije idutwaranye igihugu nta muhutu kivuga nta musore w'umuhutu nta musirikare mu gisirikare nta mu ministri nta mu president ntaki nta mucamanzu ukomeye bajya mu mashyamba ya za Tanzania muri Congo nibwo rero babaye ikitwa CNDD wabyumvise neza CNDD iyoborwa n'uwitwa Leonard Nyangoma nyuma yaho naho ntago baje kugenda neza abitwa ba Jean Bosco ndayikengurukiye ba Evariste ndayishimiye uyu nguyu president ya Nkunziza Pierre n'abandi n'aba ba Reverend kuri